Kini kibanza kimari tuwavumburiye giherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro. Urabona ko aha hantu ari fresh. Hano ni mu Kagarama ku Muyange. Ayo mazu yose mubona ni mu Kagarama ku Muyange, hanyuma ikibanza ni iki ngiki giparitseho iyo moto. Iki cyose nicyo kiva hano gutya kikagenda kikagera hariya ku rutoki. Urabona ni ikibanza cyiza kinini kikamanukamo hepfo. Gifite ubuso bujya muri 550. Na urumva ko ikibanza gifite ubuso 500 burenga abari mari. Ni ikibanza cy'imari rero gikeneye amafaranga make cyane. Urabona ko afite view nziza ndetse nziza cyane. Cyashakaga miliyoni 15 ariko kugeza aka kanya bagikatuye bagishyize kuri miliyoni 12. Haratuwe kandi ni karitsiye nziza, harateretse, hameze neza. Urabona ko rwose iyo uhagaze ubureba hano imbere yawe ku Muyange. Abantu rero mwishakira ikibanza kinini cyane mu mujyi wa Kigali cy'amafaranga make cyane, iki ngiki ni imari. Ni imari kabisa. Niba ukeneye iki kibanza cyangwa se ukeneye andi makuru ajyanye n'ibibanza, amazu cyangwa se imodokari, duhamagare cyangwa utwandikire kuri 0 7 5 2 6 4 3 cyangwa se 0 7 8 5 1 5 1 ubundi uhabwe amakuru meza kandi agendanye n'igihe na kampani Jacob Limited. Mugubwe neza, turabakunda.